Aline yagiye hariya hanze aramuhamagara kuri telefone. Ahamagara mama nyine wanjye aramubwira. Ngo mfe ngo Faratina ngo yarakubeshye ngo nangwe nyiza kwiga ngo ahubwo ngo uzi ibintu ngo nyine avuga ibintu byinshi umva birambabaza nuko murumuna wawe yahabaye hari habuze gato ngo mwice. Noneho ikintu cyantangaje ni ukuntu umutima wanjye numva mfite ubwoba, sinzi n'ahantu ubwo bwoba buri kuva. Nagerageje kubyikuramo ngira ngo mbifate nk'ibintu nka by'inzozi ariko byanjye. Hari cyantu za Fosta se wese ibyo nimero ye? Fosta rwo mukivugana? Fosta sahuriye he n'inzozi zanjye? Ngo gukunda utagukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba. Noneho kirundi ni uko tuwukoresha. Rero uzamukunda nawe yikundira undi muntu akwiyame kuri igiporoporo se ndavuga ko ngende mu rukundo. Ese ni umuntu uri mu rukundo asate asa nawe nose badasa nawe reba ukuntu ugenda mu ibarabara arine cyera kubonye undi mu ibarabara se kibi we kuri igiporoporo se ndavuga ko ngende mu rukundo. Ese ni umuntu uri mu rukundo asate asa nawe nose badasa nawe reba ukuntu ugenda mu ibarabara arine cyera kubonye ndi mu ibarabara imodoka za cyenavuze naramaze ndakwiyemye ibyo kwirwungenda ngo ngenzura ntago naguhaye akazi kandi niba ndi mu rukundo ndamaze cyonzi cyose uko ari umuvandimwe wanjye ndimo gushaka gukiza ibibazo byo mu ino se ariko nubwo nabo badashaka kubyumva si umuvandimwe wanjye mbona atekereza nosari no kuva ku muvandimwe adatekereza nawe nawe urageraho wiheba wareka kwiheba arinda waruzi n'ikindi mva mu maso ndakumva oya sha nendimo ndarabifata yawe ukuntu uri mwiza ukuntu uri ikibogari sha Tony ewana kabisa ifata se oya nta muntu n'umwe uzayibona Arine reka nukwihisha kure kongwe se twahurira he ubwo ngubwo ni ukuyibika umve ku buryo nta muntu n'umwe wayibona urakoze nanjye ndagukunda yego kongwe ukumbiye se okay nta kibazo Let's get to it. Hey, I'm not going to go home. I'm not going to go home. Okay, Ari ugiye kujyahe? Niko? Ugiye kujyahe ko numva urimo uravugira kuri fone? Hari abana twigana ugiye kuvana mu nzu ushaka gusonga urwaye. Narengize ngo mujye kujya muri etide? Ya, hari mugenzi wacu urwaye tugiye gusura. Nose ntabwo uri busubire mu masomo? Ntabwo ibyo birakureba. Ntumva atari ngombwa nizereka mba mbikubajije mbikwiga umutima kandi baba binashishikaje kuri na murumuna wanjye sibyo namenya se kino gihembwe uri kubona bizagenda gute uzatsinda uzazana amanota meza noneho uzambabarire ndakwinginze uzaze muri batanu ba mbere sibyo batanu ba mbere byibuze amanota makeya uzazane nka 70 wanyemereye se njyewe ngubuza kwiga ari kuko nurama kutazanye amanota meza amakuru mfite umwaka utaha ntabwo wazasubira ku ishuri niwo makuru mfite ubwo rero usabwa kwitwararika ukakurikirana amasomo etide nyinshi sibyo yego marayika we ndabona wigize marayika rero na bya marayika erega ibintu byose nubwumvikana ndagwiza kuri ko amanota yose nabona gusa umenye ko
ibyo kuba wa gatanu ntazaba wa gatanu ahubwo muri batanu banyuma aho nzaba ndimo kubera iki kubera wowe njye nakoze iki se amanota yose nzabona iki gihembwe yose uzashyire ku mutwe kuko niwe uzagutumye mbona ayo manota na mama nzamusobanurira uko bimeze n'undi wese uzambaza nzamubwira ndabizi kano kanya ntiwabara kutavuga gutyo kuko numva guri muravugira kuri telefone nge nago nyitabye ndi kukubwira ya ivugira ibyo ushaka yego we ako sonde varante stress ba wantego zatuma niga ngafata ase arine wajye ucisha make ukanyu ba base ko mba nkugiriye inama nk'umuvandimwe ibwo ngubwo ubona urashoboye Gaho nugende narebe turi busubire nota sibyo ngo njye njya kubareba sha narebe allo yes allo mure ego bite esha wa umfasha ni fofu muvugana inde fofu fofu ego umfasha umane yanyu usimubwire ngo iki ni byiza ntusabwo wowe bite byawe ishuko nyine nange nuko nyine dore ni ikirengo cyaro oya wagiye mu cyaro n'ese mu rugo umurwamumeze bite wasize nde fokuse koze ibyo byo mu rugo se bwo urumva ngiye ngire kurekirana kunje nibere mu cyaro ubundi mu rugo gucyura amatungo bambuye kuragira umwana wanjye ari hehe Urebe ukuntu wakwigora umbabarire use tubonane nyine wowe umva ngiye tuzakurira ha hanze sibyo ngenzi yanje hari nyine mu rugo uyi mu rugo nyine ndatumva ndatse hari mu rugo kuri kuvuga ngo tuzakurira ha mu rugo William uragira mu gihe nzazamuke nzi kigere no bakurenga William uya William ni William ntago araza buri mpawo hari wigira ubwoba nta kibazo ndashaka duhure nge nawe twenyere gusa hari n'uca kukubwira hari ibintu ndimo ndapanga ibyo ndabyumva uri hehe nyine nzabikubwira icyo gihe nzabikubwira icyo gihe turi kumwe ubu ngubu ntabwo nabona ukuntu ubu ngubu aho narindi ngiye kuhava urumva ubu ngubu ngiye aho ngaho nyine nkubwiye hari amuhabuze mu rugo urumva umva nkubwire nyuma y'iminsi itatu durire hariya mu rugo hari ntu ushaka kukubwira kandi byihutirwa hari ibintu ndimo ndapanga mbabarira ubikore vuba kugira ngo byuze menye uburyo ngomba kubitegura n'amatungo menye uburyo amatungo murenzi murenzi birihutirwa ibintu urimo ntago ubizi wari warambuze n'ubungubu niyo amatungo niho hagombye gutuyare ku kazi ukandeba impamvu nkubwiye gutyo ni uko ubungubu bitakunda nyuma y'iminsi itatu ni twavugana kuri telefone tutavugana tuzahurire hariya iby'iminsi ndabyemera iby'iminsi ndabyemera rwose tuzahahurira nta kibazo ahubwo wowe kuki udashaka ko wakwihanure kandi nyarangira uburyo byose nongeye gukubura ntamenye n'ahantu nagushakira nibyo rega ku buryo nongeye kuguhamagara ntamenye aho ngushakira murenzi kunshaka ntabwo byakunda nta nubwo wambona ahubwo ho gahunda niyo ngiye tuzahurire hariya cyamana nanjye nangize iminsi ifite akazi kamere nabi nawe nakuhamagara no kuri telefone ntumfate cyane cyane nabari nakubabyoroshe telefone yanjye mane yari maze iminsi itakabazo
nsige mfata umuntu simwumve niyo mpamvu nanze kwirirwa ngufata ngo ngumare amahindu kange wasanga ari baba ari bari ne mamwirikwa mukira wasanga ari bari ne mamwirikwa mukira mufyina tukuntu umva nyine ikintu cyakenzanye ikintu cyakenzanye hano nta kindi narinje kureba ko wama nimero za ntuza za beti nizo nshaka nimero za beti ndese shamurundi nimero za beti urazishakira ikigo nundi nimero za beti ntabwo zibaho oya jewe zime za beti nta nari mu gibaho yikuye hakigenda oya jewe zi oya jewe zime je nanje mpamagaye numve ko zicamo ariko uziko nta nishuro ni yakwira ntanyujemo nimero ya beti ngo numve kiri buca mu byego wowe hari kewe yakagwa kugufata cyangwa ukaba yaragusize ntuza barakeriste ariko jewe yime kandi ngerageza nkatira n'abandi bantu telefone nkahamagarisha nkumva ntabwiriho yakongo yagerageza wowe zime nigerageze nanje numve ko zicamo erega ikibazo ndi konga kuguha nimero ze kuko nundi ndabizi neza ko nta kintu zi kongo wowe wabaye gute noze zana telefone mve kuziguha ari ku ngugo nabwo nta nakazi kawe ndabizi reka nkoreshe kano gatoya niko kariho amayinite 0 7 0 6 0 6 49 wanditse 49 1 yego 2 6 2 6 nizo nizo 0 6 6 jewe kongwe izikintu je niyemeje je beti ndashaka kumurondera aho yaba ari hose mu iki gihugu cyanyu ndahazunguruke mpere kuri komine ya mbere ngeze kuri komine ya nyuma ndamurondera mpaka ndamubonye hari ikibazo kimutumva sibyo beti uramushaka utazi byibuza nahanari ibaze kuba beti nta nimero ufite nta muntu wenda ufite nimero wahamagara mu mubaza amakuru ye abe yayaguha sibyo naho ngaho twumva ngari ushobora kujyaho ugasanga wenda yaranahavuye yagiye n'ahandi uri kubyumva wanasanga yanasohotse n'uru Rwanda yaragiye mu bihugu by'amahanga muri wenda ashobora no kuba yaragiye muri za Kongo cyangwa se yaragiye no muri Uganda cyangwa no muri Tanzania cyangwa muri Kenya ngo waba uri kumbesha jewe yaragiye no mu gihugu cy'iwanyu hariya mu Burundi bakunzi ba filime nyarwanda filime twa dutegereje turi benshi yasohotse this is my story nitwa Maureen karine ni mfite yanjye Stone na Pamela ni mfite z'umugabo wanjye gusa Pamela ni best friend we uwo Pamela ari kubi wanjye we n'umugabo wanjye bari gukora ibintu bikanera ikibazo ese nibikomeza gutya ndakora iki kandi kwiyumvana kandi gutekereza ibintu bibi cyane iri guca kuri YouTube channel yitwa Big Family TV nyarukiro y'ubu wa mbere mu kwireba kuko akakanya tuvugana yahageze this is my story